Bene Data, reka mbasuhuze, amahoro y'Imana abe muri mwe. Dukomeje kwigana igitabo cy'inama ku mirire n'ibyo kurya. Turacyari ku gice cya 21 kivuga ibinure. Uyu munsi turarebera hamwe umugabane wa gatatu utubwira ngo amata n'amavuta ya creme. Turebe ingingo ebyiri. Ya mbere ivuga ngo bigize indyo yubaka umubiri kandi ifite uburyohe. Ya kabiri ikavuga ngo akaga gaterwa no gukoresha amata adatunganye. Imana yageneye umuntu uburyo bwinshi bwo guhaza inzara ye y'ibyo kurya. Yakwirakwije iruhande rwe imyaka y'ubutaka. Imuha ibyo kurya byinshi by'amoko atandukanye bifite uburyohe kandi byuzuye intungamubiri. Data w'umunyabuntu wo mu ijuru yatubwiye ko ibyo dufite uburenganzira bwo kubirya. Imbuto, impeke, imboga biteguwe mu buryo bworoheje bitarimo ibirungo n'amavuta y'ubwoko bwose, bivanze n'amata cyangwa amavuta y'inka, biba ari ibyo kurya by'intungamubiri byo ku rwego rwo hejuru. Biha umubiri imbaraga. Bigaha umubiri intungamubiri ukeneye kandi bigaha ubushobozi n'imbaraga intekerezo tutabasha kubonera mu byo kurya bifite ibikabura umubiri. Ibyo kurya bigomba gutegurwa ku buryo bitera ipfa kandi bifite intungamubiri. Ntitugomba kuvutsa umubiri ibikeneye. Nkoresha umunyu mukeya kandi niko kamenyero kanjye, kuko umunyu aho kugirira nabi umubiri ufitiye akamaro amaraso. Imboga zikwiriye guteguranwa uburyohe zigashyirwamo amata makeya cyangwa amavuta ya creme cyangwa ikindi kimeze nkabyo. Abantu bamwe mu kureka gukoresha amata, amagi n'amavuta baba bavutsa umubiri intungamubiri zihagije. Ingaruka ni uko bagira intege nke, ntibabashe gukora akazi. Ibi rero biteza umugayo ivugurura ry'ubuzima. Igihe kizaza ubwo tuzaba tugomba kureka bimwe mu byo kurya dukoresha iki gihe nk'amata, amavuta n'amagi, ariko si ngombwa ko twikururira akaga imburagihe ngo twigomwe birenze urugero. Nimutegereze kugeza ubwo igihe kizabidutegeka, kandi Umwami Imana adutegurira inzira z'ukuntu tugomba kubyitwaramo. Muzirikane ko bizahora byanditswe nk'uko byanditswe muri kino gitabo ngo igihe kizagera. Icyo gihe nikinagera, iyi nyandiko izakomeza ivuge ngo igihe kizagera. Buri wese rero ibintu ajya abitekerezaho kandi abishyizeho umutima kugira ngo Imana imuyobore. Ingingo ya kabiri iravuga ngo akaga gaterwa no gukoresha amata adatunganye. Amata, amagi n'amavuta y'inka ntibikwiriye gushyirwa mu rwego rumwe n'inyama. Mu bihe runaka gukoresha amagi bigira akamaro. Igihe ntikiragera ngo abantu bavuge ko gukoresha amata n'amagi bigomba kurekwa burundu. Hariho imiryango ikennye ihorera cyane ibyo kurya bigizwe n'umugati n'amata gusa. Bakoresha imbuto nke cyane kandi ntibabasha kwigurira ibyo kurya byo mu bwoko bw'ububemba. Mu kwigisha ivugurura mu by'ubuzima, kimwe n'ubundi butumwa twigisha, tugomba gusanga abantu aho bari. Rero ntitubasha kugira umudendezo wo kubigisha ibyigisho by'ingenzi byerekeranye n'ivugurura ry'ubuzima mu by'imirire niba tutabigisha uburyo bwo gutegura imirire myiza yubaka umubiri kandi idahenda igendana n'ivugurura ry'ubuzima. Reka ivugurura mu mirire rikomeze kujya mbere. Abantu nibigishwa uburyo bategura ibyo kurya badakoresheje amata cyangwa amavuta y'inka. Mubabwire ko igihe kigiye kuza bidatinze, bakabona ko gukoresha amata, amagi n'amavuta ya creme cyangwa amavuta y'inka biteje akaga, bitewe n'uko indwara zifata amatungo zigenda ziyongera ku rugero rw'ukuntu indwara z'abantu nazo ziyongera, bitewe n'icyaha cy'umuntu wacumuye. Igihe kiri hafi ubwo amatungo n'inyamaswa zose zaremwe bizaniha bibabazwa n'indwara zateje iyi si umuvumo. Umuhanuzi aravuga ngo twakunze igihe cyose gukoresha amata
ariko amata makeya n'isukari nkeya. Ibi ntitwigeze tubireka, haba mu nyandiko zacu cyangwa no mu byo tubwiriza. Twibwira ko amatungo azagira akarwara cyane, ku buryo tugomba kureka ibyo bintu, ariko igihe ntikiragera ngo tureke burundu gukoresha amata n'isukari ku meza. Amatungo dukama ntabwo ibihe byinshi aba ari meza, ashobora kuba arwaye. Inka ibasha kuba isa neza mu gitondo igapfa nimugoroba, bityo ikaba yari irwaye mu gitondo n'amata yayo akaba ahumanye, ariko ukaba utarubizi. Ibyo amatungo arya biba birwaye, inyama ziba zirwaye. Umucyo nahawe unyereka ko bitazatwara igihe kirekire ngo tubone ko tugomba kureka ibyo kurya byose bikomoka ku matungo. Ibi mwibuke ko haba hashize imyaka isaga ijana bivuzwe. None umuhanuzi aravuga ngo umucyo nahawe unyereka ko bitazatwara igihe kirekire ngo tubone ko tugomba kureka ibyo kurya byose bikomoka ku matungo, ndetse n'amata tugomba kuzayareka. Indwara ziriyongera ku muvuduko ukomeye, umuvuduko udasanzwe. Rero umuvumo w'Imana uri kuri iyi si yacu, kuko umuntu yayimuye. Mureke buri wese ku giti cye abashe gufata icyemezo. Imana ibagirire neza, mugire umunsi mwiza.